amarira y'umugabo atemba ajya mu nda nk'ubu nagasutse amarira ikintu kizana umwanya wanjye yantesheje umwanya wanjye yantesheje uko nibwiraga yuko yewe numvaga byibuze uyu mwaka wa 2021 tuba turi kumwe tugiye kubana ukansubiza kuri uriya munsi cyangwa kujya kunyibutsa uriya mukobwa bita numva ntazi nyine Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze muri mande n'imande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe notare ikora uyu ni umwe mwiza ngo yikore uwo ni biganiro byiza Gasaro TV tubagezaho mwese mudi bitekerezo byo mbyiza muri comment murabingenzi kuri twe aho muherere hose imana yo mugisha tsuza cyane abantu bari Burundi nange ndabakunda cyane comment zanyu ndazisoma rero uyu munsi turi kumwe n'umusore benshi mwamenye wateye ivi mu minsi yashize bakabasha kumubwira no aho biwenda benshi tuzi ko bababwira yes tujye kugana no byinshi bitandukanye kuri uyu munsi ndetse tunamenye ukuri cyane ko arabagiye bibaza muri comment n'ibibazo batubwiye ngo tuzamubabarize ari hano ku bwanyu tubahaye ikazi murakoze cyane amakuru nimeze gute ndaho biraho nyine bitari byiza cyane ariko wambanza ukunda amabara y'umuhondo eh cyane ubundi bara ry'umuhondo cyane inubwa kabiri duhuye wambaye umuhondo ya hanyuma se wakongera kwibutsa abana amazina yawe amazina yanjye ni Kiroso niryo uzwiho niryo nzwiho cyane hanyuma wiswe n'ababyeyi uwa Yesu Pascal Oyes Pascal. Hanyuma se Pascal reka nigire kuri uwo muntu ni muntu ki yavukiye hehe akurira hehe. Ndetse no mu muryango w'abana bangaye. Oyes Pascal navukiye mu ntara y'amajyepfo Nyamagabe cyangwa ku Gikongoro. Nkaba mvuka mu muryango w'abana umunani. Ubwo no kuvuga ngo batandatu nibo bariho. Babiri nta bari. Pole sana. Hanyuma se ikindi kibazo cy'amatsiko ngize. Uri umusore. Ibyo byo byose ndateye ivi ko ari umusore utari Marie. Cyangwa ufite abana. Ntabwo mfite. Nanjye kubigerageza amahirwe nca mu myanya y'intoki. Nimba amahirwe navugamo nimba ari umwaku. Nuko nyine. Hanyuma se kiro wenda hari umunsi mu minsi yahise. Wabashije kuvuga ati reka nterivi ndashaka umbwire uriya mukobwa wenda turabizi mwe mumaranye imyaka ibiri ariko uterivi wenda biranga ndashaka umbwire uriya munsi cyane ko wari wanampamagaye uti muzaze nzaterivi nanagushimira cyane ko ari njye munyamakuru warahisemo ko nakavaringa wenda kiriya kirori nubwo wenda byaje kuba umwako ariko uriya munsi wowe waritekerezaga ko ari umunsi rubuze kukugendekera gute dusubira inyuma gatoya nubwo wenda byari ibihe bya kugendekeye nabi buriya rero inshubije muri biriya bihe mpita numva ntazi ukuntu bigenze muri jyewe ukansubiza kuri uriya munsi cyangwa kujya kunyibutsa uriya mukobwa mpita numva ntazi nyine ubushatse kunsubiza mu gahinda wihangana kuriya munsi ukanyibutsa uriya munsi simba ashaka no kwibuka mu buzima bwanjye numvaga ari ibyo byishimo byanjye bya mbere mu buzima nari ngiye kubona ako byantunguye ahubwo ko ari wo mubabara wa mbere mu buzima nahise mbona. Hanyuma se wowe watekereza ko biri kugendekere neza. Ariko burya ryo ukundana n'umuntu ukavuga ati nzatera ivi cyangwa se nzamuproposa nkuko benshi tubyita nzi neza ko atazamakanira. Nibura bafite icyizere kingana gute kuri mukobwa atari bwakanire. Yewe no kuvuga ngo byumvikana ngiye nayo mfite icyizere ijana ku ijana noneho. Yego nta ureba mu mutima w'umuntu ariko jyewe bitewe n'ibyo yanyerekaga n'ikizera yanyerekaga no mu buzima bwanjye bwa buri munsi uko twahuraga nuko yanyishaga amambwira niko navuga ko yanyishaga mu bitewe n'ibyankureye numva ko mbyize ijana ku ijana ya bitewe n'igihe mwari mumaranye wenda reka mvuge gutyo bitewe n'igihe twari tumaranye umve ngo igihe twari tumaranye imyaka ibiri yose twari tumaranye yaratara ngo anyereka ko afite umutima wabaye makara kuri iyi ndavuga ko ari nk'amakara washiriye kuri iyi ya birababaje cyane
aho nanjye ndanavuze ko bidakwiye ko abakobwa batendeka abahungu kuriya, biba byiza yufasha umwe cyangwa se nundi ukamubwiza ukora ati nubwo burya turi mu rukundo ariko mfite undi. Hanyuma hari urundi ruhande rwanyu batekereje ati ese koko ibi ni ubuzima bwa nyabwo cyangwa se ni comedy? Abo bantu wababwira iki? Yego wenda nabibajije wari umukunzi wawe ariko isana ndashaka kugira icyo ubivugaho. Biriya ni ubuzima bwa nyabwo, ni true story, ni inkuru ya nyayo. Naho guhamagara kuri nagira ngo nereke isi yose nanabisubiremo yuko uriya mukobwa mukunda bigaragaza isi yose. Wenda hari ukuntu umuntu avuga ati n'Imana nuko yenda nta muntu atayibona nayo yari kubihari nayibyereka. Uko numvaga naye namaramaje ukuri kwanjye kose ishaka kumwereka. Hanyuma rero hari igihe umuntu akubwira ati ngiye uriya muhungu, wenda hari ibihe twabanyemo, hari ibihe wabanyemo n'uriya mukobwa utazibagirwa, ni ibihe bihe ujye umwibukiraho? Ibyo bihe byari byiza, byarabizimije. Hari byinshi byiza agiye ankora ariko yahise abizimya kubera ikintu yankoreye kibi gihita gikuraho na bya bindi byiza icyizere cyose namugiriraga. Urukundo rwose yanyerekaga, twasohotse twatembereye ahantu akanyereka ko nkunda, iwana nkishima cyane nkumva ko cye buriya numvaga ari we ari bwo buzima bwanjye, ari we buzima bwanjye. Hanyuma yarambwiye ati hari inzu atigeze nyishyurira. Ndetse hari ibyo yambwiye wenda ndashaka kumva ko koko muhuza umurongo. Iyo nzu yari iri hehe? Ndetse uyo wamwishyuriraga inzu ndakeka nawe warabivuze, wamwishyuriraga amafaranga angahe? Wenda kuko hari igihe umuntu akubwira ibintu bimwe ariko nawe nabimubwiye ati ntabwo njya nemerera uruhande rumwe n'uriya musore nzamuhamagara ku giti cye tube twaganira. Njyewe namwishyuraga inzu y'180,000 kubera yuko ari bwo bushobozi nari mfite. Noneho akavuga ati genda shaka, hari nabonye inzu y'200,000 ngo ikibagabaga, ambwira ngo niyo ashaka kubamo ngo niyo yamushimisha kumva ko yicayemo kumva aratuje. Ndambwira se iyo nzu y'200,000 nkwishyurira 180,000, 120,000 birengaho ni byinshi. Ahubwo umuntu yakayongereye anafite kubera ko ari nabwo bushobozi bwanjye nari mfite bwo kumwishyurira iyo ngiyo, tukazubaka iyacu cyangwa tukayana n'ikindi tuzanayakoresha cyangwa se mukanayasaving. Cyangwa tukanayasaving kubera ko twiteguraga kuba ugiye muri gihe numvaga ko tugomba kuba umuryango. Yego. Hanyuma se wenda nkuriya mukobwa iyi saha wenda yagusabye imbabazi sinzi imbara bibonye ni nk'ishyire kintu wamubwira? Ndeka nkubwize ukuri rero, buriya ibyo yakoze ni umuntu mukuru yari yabitekerejeho cyane ubwo yaba yarahubutse, ariko ni kamere yiwe, ubwo ni kamere nyine yari ibyutse ashaka kuryamisha iyo kamere, ariko yabyuka noneho ikantu ikabyuka ibyutse noneho akakora ibirenze biriye. Rero ngiye ku bwanjye naramuhebye rwose, nta ibintu by'imbabazi no byarangiye. Namaze kumuheba. Hanyuma se urambwiye ati imbabazi no, ariko ashobora kuba yaragukundaga agukurikiyeho ibyo ufite, ariko iyo ushaka kukubwira ati wenda nk'uko yabimbwiye cyangwa se yabivuze benshi barabyumvishije ati ndamusaba imbabazi ko namutesheje umwanya, izo mbabazi zo nazo wamuha? Ni ukuvuga ngo yantesheje umwanya, ariko umwanya yantesheje ntiyigeze abingaragaza ko antesha uwo mwanya. Urumva ko ni ibintu yakoraga biri mu mutima wiwe, ntiyankundaga yari afite undi. Uwo mwanya yankoreye yari yawugambiriye kuwuntesha, ni ibintu byari bimurimo, si ibintu byamutunguye. So rero ikintu cyo kumbwira ngo imbabazi njyewe ku bwanjye kubera ko ari ibintu yari yapanze, nagende ubwo akundane n'uwo nguwo, njye ntago nkiri kumwe nawe. Ariko wenda akantu nakongeraho hagati aho ngaho, nagiye kubona mbona telefone irampamagaye, arambwira ngo njyewe ngo ndi sheri wa Fani, ngo hari inkuru nabonye ku Gasaro TV, urumva ngushwana na Fani, ngo ese ngo mwakundanaga? Ariko ambwira we ko mwakundanaga by'ukuri, genda mubwiza ukuri nti twakundanaga nawe abinyemerera akanabinyereka, yenda by'uburyo yasimbiza ariko yanabinye kuko nisembona ko ari uburyo akanabinyereka. None warambwira ati jyewe tumaranye imyaka 4
dukundana. Ya n'umukobwa nawe niyo yatubwiye. Ndetse n'umukunzi we twagerageje kumuhamagara nawe niyo yatubwiye. Yes. Atumanya imyaka ine. Atariko reka nkubwire. Ye yambwije ukuri nahise namukunda. Aturi umusore mugenzi wanjye. Ibyo yagukoreye nange yabinkorera. Uko sinenze ko afite umutima umeze kuriye. Ati gye noneho nabibonye ndumirwa. Ati gusa nyina arambwa ati pole. Ndamwe aturakoze nyine kunyihanganisha ati ni kuri abya rimeze ati kumbi twese yadutendekaga atari ko bigaragara yuko nange atankunda. Yese ndambwane zashishoze urebe nti amahirwe masa nimba rewe ukunda simbizi sindi mu mutima wiwe ngiye yamaze kubingaragariza nyine ukwagaza imbere yanjye. Ya. Hanyuma se wumva ari umukunzi wa fani wumvisha umeze gute mu mutima wawe ntugizemo nubwoba? Nje yaramamagaye ambwiye gutyo ngo ni umukunzi wa fani. Ndabanza nyine nicisha bugufi nyine turavugana numva ari kumbwira numva n'umuntu mwiza nyine turavugana ariko naravuze n'ose bacyankurikirana nawe iki ko umukobwa yankatiye ibyo ntibindeba bagiye kuntumira mu bukwe bwabo se. Urumva ntekereza ibintu byinshi nyine ubwo bagiye kuntumira mu bukwe bwabo se ko uyenda ari je wabangamiraga. Ya ndamutega amatwi nyine arasobanura arambwira ati jyewe reka nkubwire ati nanjye ndamukatiye ariko nta ureba umutima wundi simbizi sinzi nuko bamenyanye ubwo nuko nyine. Ya wenda tuganira nsubiye inyuma gatoya ngendagendera ku byo yambwiye kandi nawe namubwiye ko nzakubaza uruhande rwawe wiyo arambwiye ati njyewe impamvu nini ndetse inakomeye yatumye uriya musore muhakanira mvuga ngo no. Twajyanye iwabo mu cyaro uriya umukobwa koko mwajyanye wanyu twajyanyeyo. Yego urakoze cyane no kunsubije gutyo. Hanyuma ati ngiye kubona mbona umwana aje avuga ati papa papa ndatungurwa maze gutungurwa ati nibwo nabajije umukecuru uraho arambira ati uyu mwana nuwa kiroso ati ndetse ambwira ko n'umugore babyaranye atuye hafi aho ngaho. Icyo kintu cyo nshaka kumenya ese umwana uramufite cyangwa mu cyaro bagira imico itandukanye niyo mu mugi. Ni kwa kundi ugenda ugasanga abana ba mukuru wawe baza bakwita papa kandi birumvikana n'ubundi urumva baba ari abana bawe. Ugomba bereye se wawe aho kana nyine karaje ndagaterura kampamagara papa ubwo ndi papa mudogo. Hanyuma se uwo mukecuru wenda yabaje ku ruhande arahari cyangwa se nibya bindi umuntu kwikura mu isoni? Nanjye niko namubashije njyewe nta ruhande na rumwe ndiho iyi saha ari niyo mpamvu nkunda guhamagara uruhande rumwe ndetse nkumva n'urundi ruhande. Ni abakecuru bo mu cyaro tuba duturanye gutyo nyine ariko kandi nta kundi yamusubiza ariko bo bagira umuco ntago ari nko mu mugi nta kundi yamusubiza ariko ubu ngubu ugiye tuvugana nta mwana afite pe. Hanyuma se ni urabona ari nk'iyi mpamvu yamuteye kuza akavuga ati ngiye mpamvu ikomeye nuko afite umwana akaba atarabimbwiye cyane ko yanavuze ngo yajyaga bigucyurira akabikubwira mu migana ati uramutse umfasha gutyo ufite umwana udafasha ati byaba ari ikibazo gikomeye. Ya urugo n'urwitwazo urugo n'urwitwazo kugira ngo yikure mu isoni njyewe abwo yajyaga nabivuga nkagera ni burage ahubwo ati ni umwana wa mukuru wanjye kandi nabimubwiye n'abakuru banjye turabonana nta n'umudamu we gutyo n'urwitwazo kabisa. Hanyuma se wenda nyuma yaho wari wongeye kuvugana nawe kuva twavanga wapi ntarwo nshaka ko nongera no kumvugisha. Hanyuma hari igihe umuntu ibintu bimubaho akaba ari ikintu yicuza n'iki kintu yicuza muri wowe? Njyewe ikintu ciza ni umwanya wanjye yantesheje. Umwanya wanjye yantesheje uko nibwiraga yuko njyewe numvaga byibuze uyu mwaka wa 2021 tuba turi kumwe tugiye kubana nkumva ko ngiye kugira umuryango. Urumva buriya najyaga nicara n'umusaza wanjye papa wanjye kubera ko niwe mfite ntabwo ati ngiye mu minsi mike ngiye kubereka umukazana. Urumva ko nari niringiye fani ngiye kubereka umukazana ariko noneho nahise yankoze biriya mpita nibuka ibyo nagiye mbwira papa wanjye nkabwira abashiki banjye reka nze mbere ku mukazana birambabaza cyane.
Yo biteye agahinda ndetse ni n'ikintu gikomeye cyane aho umuntu yabeshye umuntu akamutesha umwanya w'imyaka ibiri. Imyaka ibiri ni umwanya munini cyane umuntu yabakoze ibintu byinshi cyangwa se barabonyemo n'undi mukundana. Hanyuma se umuryango wawe none wo wabyakiriye gute? Ibyo byo byose abantu impande zose ababa mu Rwanda cyangwa bari hanze babonye inkuru iyo yabaye. Ndashaka kumbwire comment ku muryango wawe noneho. Nakuvuga ngo iyi nkuru yabanje kubonwa na mushiki wanjye. Mushiki wanjye akibona ahita yereka papa. Papa wanjye ni umusaza ariko yaramweretse ati dore umuhungu wawe uko bimeze ibimubayeho noneho kubera ko twari twajyanye no mu rugo ati dore wa mukobwa ujya mukoze. Ah, papa biramubabaza arahamagara arambwira ati mwana watabanya Kigali nuko bakugize. Ati nuko nguko bigenze. Nanye ndamubwira ati papa ati nanjye nabonye bibaye kuriya nanjye sinzi nyine byantunguye nyine. Ugengira abashiki banjye bankunda kuri barambwira ati ihangane. Ihangane uzabona undi. Ndabwira ati ntakundi nyine ariko muri gemba numva rwose ni igikomere yansigiye gikomeye cyane rwose. Birumvikana. Hanyuma hari umumama yatubwiye ngo wamuhamagaye mu gitondo umunsi yari kwambikirwaho impeta. Ngaramubwira ati mwana wa nizere ko uri bugira ibihe byiza. Uwo mumama ninde? Uhamagaye Fani. Uhamagaye Fani rero ni mushiki wanjye washatse. Ya. Niwe wamuhamagaye. Niwe ufata nka mama wawe. Cyane buri kimwe cyose nta kintu na kimwe ntamubwira ni nawe ungira inama. Umva ndamukunda cyane kandi nawe arankunda. Hanyuma se iyi saha wenda Fani waramukundaga ndakeka. Cyane uvuga ngo naramukundaga n'umutima wanjye wose. Njyewe tuvugana nyuma yaho wenda gato yuko ava mu kiganiro yarambwiye ati nibiramuka bibaye ngombwa ko nabona amahirwe ndashaka kuba naza musaba imbabazi turebana amaso ku yande. Ndeka nkubwire rero njyewe numva ntashaka kongera kubona isura yanjye isura ya Fani gutya turebana sinshaka kongera kumubona. Wapi kuko ibyo yankoreye birahagije. Yanteje abantu yanteje isi navuga ko ari isi yose. Kuko abantu bose barabibonye ntago nshaka wapi. Hanyuma se hari wenda bije itari ntoya nanone wari wakoresheje. Uriya munsi wenda wari wabipanze kuriya uravuga ati reka nemere nikore ku mufuka ariko nshimisha umukunzi wanjye ariko ntibyagenda neza. Ubundi nka buriya nk'iyo bigenda kuriya wenda Fani akaba yakwemerera akakubwira ati ndabyemeye ko wambera umugabo. Ariko nyuma yaho yukayambaye akaba aribwo guhakanira. Ikibi cyari kuba kibi cyane kuri we n'ikihe? Ikintu cyari kuba kibi cyane yamaze kwambara impeta ubwo urumva umutima uba watuje n'abantu bari aho ngaho. Erega buriya hari n'abandi bantu bari bagiye kuza nuko nagiye ku ruhande nkabahamagara nkabwira ati ye nikura nasa nko kwikura mu isoni. Bahamagara kuri telefone ndabwira ati mwemuretse ndaje mbabwire mu kanya bitewe n'ibyo nari maze kubona. Ndavuga nti ankojeje isoni ho kuza abantu benshi ko mfite abashuti banjye benshi bagiye batandukanye. Nari nababwiye ngo baze kandi nabo ntago bari babizi ko ndi butere ivi bose nagira ngo mbatungure mbere ku mukunzi wanjye nyine mbatungure ni nka surprise mbega kuko nawe nari naguhamagaye kugira ngo mbyereke abantu bose. Hanyuma wenda nyuma yahariye Fani urambwira ati ntabwo twongeye kuba twavugana ariko se urateganya iki? Wumva hari urundi rukundo wenda nyuma yahariye uzongera kugira cyangwa se uba wumva byararangiye ko ibyo byose uracyari mutoya umuntu wese yifuza gukunda kandi agakundwa? Icya mbere cyo nakubwira ni ukubanza nkitekerezaho. Ni ukubanza nkitekerezaho nkabanza nkiyakira. Kuko ngiye kukubwira ngo ndetse gukunda burundu ndacyari muto. Kandi n'abantu badukuriye mbere hari wenda urugero nka papa wanjye yarambyaye mbashaka kuzagira umuryango nanjye kandi umuryango mwiza. Nkabyara nkagira umuhungu n'umukobwa. Nanjye nkaba mu byishimo by'umubyeyi nkajya nitwa nkitwa umubyeyi. Wenda ni ukubanza nkitekerezaho ariko ndumva none ahangaha ndumva nidanje nihatari kabisa. Biracyagoranye. Uracyafite igikomere. Hanyuma wenda hari ikintu yakoze cy'uko yagufashe mu mashati akumenaho amayoga nubwo natwe zatumenetseho ngiye namubabariye ko yansabye imbabazi
ariko hari benshi bibajije ati ese yabari ikindi kibazo yarasanzwe afite wenda nk'amayo maranye imyaka ibiri numva umukobwa ashobora kwanga impeta nibyo birashoboka ariko ntiyactinge kuriye aho wenda benshi banabibonye ko yactinze mu buryo butari bwiza ya yewe rero wenda nubwo ngiye kumena ibanga nagiye ni wabo nanjye iwabo nagiye iwabo njya kumusura anyereka iwabo arapresenta bavuga ati nishiri wanjye tukiramva ngiye yambwiye ko ndetse mu kigano wenda bazabyumva barabyumvishe sorry we yaravuze ati namujyanye mu rugo ariko sinamupresenta mvuga kandi inshuti yanjye isanzwe nyine nubwo nyine menye ibanga ariko kuri mena nuko bimbabaje nanjye nanjye nubundi rumva yanteje abantu ariko nagiye iwabo nyine basanga ababyeyi be n'abavandimwe araprezenta bwo ava ko ndi sheri wiwe ariko kiriya kibazo nta kibazo kindi nari muziho mu mutwe we yarafite kuva twamenyana cyangwa ni iwabo urumva nabo bazi ko afite ikibazo ntago wareka kubimenya ariko nta kibazo kindi afite yabikoze ari nko kumpima hanyuma se muzima busanzwe hari ikindi kibazo mwajyaga mugirana mukaba mwatongana bya bindi by'abantu bakundana cyangwa se nimwumvikane ku bintu bikaba byakomera ngewe rero ngerageza kwihangana no kwitwararika kuko nka kuriya iyo ukundana n'umuntu umukunda cyane cyane umutima wanjye ukomeze ndawuzi ngerageza kumutwara neza kuko gemba numva ntambereka mukunda ntambereka namukunze ntambereka nshyizemo n'umutima wanjye wose niyo mpamvu no kumubaza nta mubabaza cyangwa nawe ubwe simba nifuze icyamubabaza nibyo byose nagiye mukorera niyo mpamvu byatumaga mbimukorera hanyuma ari ikindi yavuze ati ngendagendera ku byo yavuze ndetse no muri comment z'abakunzi bacu yaravuze ati hari ubwo najyaga mubona hari abakobwa bavuye iwe kumusura cyangwa se n'inshuti zari inshuti ze zikambimbwira za hafi ati ntaga gukunda urumwe afite n'abandi bakobwa atari ko nkabyihanganira impamvu nabyihanganiraga nuko ngewe ntago namukundaga ati nari mfite undi mukunzi ntacyo byari bintwaye icyo kintu kivuga iki wowe hari umunsi wari wagahuye n'umukunzi wawe cyangwa se n'uwo ari umukunzi wawe uri kumwe n'abandi bakobwa icyo kintu rero ni ukubeshya kuko kuvuga ngo ngiye kumwambika impeta mfite abandi ahubwo nari kuba nakabiretse hakomeza nkamurerega cyangwa nkamukomeza nkamutendeka hari abandi mfite kugira ngo ngumye muteje igihe ariko uriya mwanzuro nafashe n'uwa kigabo kuko nta muntu utendeka wafata uriya mwanzuro rero kuvuga ibyo ngibyo ni inzitwazo zindi wapi kabisa hanyuma ndabizi iki kiganiro za kireba gira ubutumwa umugenera ubutumwa namugenera ahari hose wenda zakireba cyangwa ndeba cyara nanyumva nagerageza hinduke yitekerezeho abanze yitekerezeho agira ashyira ubwenge ku gihe arebe ibyo yankoreye kuko yenda giye yarabinkoreye byararangiye abantu barabibonye uko byagenze nakomeza kujya bikora kuriya cyakabikorana n'abandi n'uwo mukunzi w'ibyo yankoreye yarabibonye uko yiyerekanye uko ateye nahinduke urumva nahinduke abe umuntu muzima ashyira ubwenge ku gihe ibintu nka biriya abyihore byo gutendeka sinzi wenda nimba ibyo aba yakoze yabitekereje ari muri mind yiwe ariko ngiye ibyo namubwira byo nahinduke ngiye twararangizanyije byararangiye nunda zabona simbiza ariko njye kubera ibintu yankoreye ntago byamuhira ntago ndi mukuru ngo ndamuvumye ariko ibyo yankoreye ntago byamuhira kabisa hanyuma se yambwiye kwenda hari bamwe mu muryango we bamuhamagaye akabihorera wowe nta muntu mu muryango we n'umwe uragerageza kuguhamagara cyane kwenda wambwiye ati muryango we harimo abari banze njyewe no kuvuga ngo hari mukuru wiwe urumva akurikira we yarahamagara arambwira ati sekiro bite ni sawa none se ibyo nabonye na fani ni filime cyangwa ni ibyanyabyo naramubwiye ati ni ibyanyabyo ibyo wabonye nibyo yankoreye fani nibyo yankoreye biramubabaza nawe biramumaza bya hatari noneho dusubira inyuma gatoya
uriya mushiki wanjye nawe yarambwiye ati biriya bintu nabonye ariko nakubwiye ngo abyeretse ababyeyi noneho ndamubwira ati basi muhamagare nyine nari nabanje kwanga nyine ndamubwira ati nacyo muhamagare reka muhamagare aramuhamagara yamuhamagaye ngo ishure nyanga kumwitaho Erega ntabwo yamwitaba ko biteye isoni ndetse n'agahinda kuba umwana w'umukobwa wenda yatendeka abahungu babiri bajya bavuga ngo iminsi y'umujura ni 40 hanyuma wenda hari igihombo wagize ariko hari n'indi nyungu wenda muri comment ijya mbibona bazandika ni nyinshi cyane bavuga ati hari inyungu uyu muhungu nanone agize we inyungu kuri we wagize nubwo wenda wambitse impeta umuntu akayangana iyihe njyewe inyungu nagize nuko namutahuye hakiri kare nuko namubonye hakiri kare nkuko bivuze ati iminsi y'igisambo ni 40 n'ibibazi ni nk'Imana yashatse kubinkorera irambwa ati mwana wanjye utagenda ukagwa mu muriro urumva cyangwa ukagwa mu ruzi urwita ikiziba kazababara ubusima bwe bwose ya iramburira niyo mpamvu rero n'ubu ngifite icyizere ko nzabona umpoza yenda ayo marira cyangwa icyo gikomere hanyuma uriya munsi ndashaka kumbwira uhamagawe n'abantu bangahe ewewe uriya munsi reka nkubwire Njye nahamagaye n'abashuti banjye benshi mpamagara hari abajama nyine b'abasore mpamagara n'abakobwa noneho ate turasebye kabisa ati biriya bintu tase mu byukuri n'abakobwa ubwabo mu byukuri uriya muntu mwakundanaga cyangwa noneho hari ikintu ari ijambo ryambabaje barambwiye umukobwa umwe yarambwiye ati shata biragaragara kuri uriya mukobwa wamwihomagaho atagukundaga nanjye naramushubije ndamubwira ati Ibyo uvuze ni ukuri. Namwihomagaho ariko namwihomagaho mu buryo ntazi. Nanjye nyine ariko nabashije kubibona. Nasobanukiwe nyine nabibonye. Hanyuma tugana ku musozo w'iki kiganiro hari ikintu cyakubabaje wenda uretse gutera ivi ntibikundi. Ntibibe successful. Noneho hari ikindi kintu cyakubabaje nyuma yuko wateye ivi bikanga kuri uriya munsi twariho. Ni ukuvuga ngo ikintu cyambabaje njyewe. Uriya munsi nanize ko ari wo munsi w'ibyishimo wenda subira inyuma gato mbisubiremo w'ibyishimo byanjye ariko noneho ikindi kintu cyambabaje ari abashuti banjye bari kuza nari nahamagaye babwira ati buretse mukanya ndababwira mbese mukanya ndababwira mbese mukanya nkajya babwira ati mukanya ndababwira mukanya ndababwira ariko birangira bambwira ati shati nta gahunda ugira nabo bantakarije icyizere bitewe nuko ibyo nari nizeye bitakunze urumva ubwo byarambabaje kubera ko hari abantu nshuti banye nari mfite b'ingenzi nabo urumva bahise bankuraho ikizere kubera nka gahunda babonye ko mfite ariko nabo babonye ibyakubayeho barabibonye ariko nanjye ubwo urumva yuko yankojeje isoni hanyuma se gukubitwa byo byakiriye gute reka nkubwire rero ngemerwa gukubitwa mfite imyaka 10 nkubiswe n'ababyeyi banjye nibwo mperuka gukubitwa pe ariko noneho ibyo fani yankuri yamenye inzoga arankubita noneho n'ubwanwa arabukurura byarambabaje cyane nabitekerejeho uzi noneho gukubitwa n'umugore utari nyoko navuga ko ari umugore reka hariya bitewe n'umujinya nari mfite ni imbaraga z'urukundo zaganje ntugiye ngo wenda nuko yandushije imbaraga byarambabaje cyane ntago wabyumva n'ubiyo mbyibutse none uzi kugira ngo ukubitwe n'umuntu wenda utakurusha imbaraga ariko hariya nta mbaraga zikora n'iz'urukundo wenda niko navuga nizo yankubitishije waramugandukiye muri make namugandukiye tugana ku musozo w'iki kiganiro rero hari ikintu wenda wifuza kuba wabwira abantu ndetse wenda nakubwira komenti ebyiri ugira icyo zivugaho iya mbere aravuze ati uyu muhungu rwose ati yararenganya ati burya ni umukire umusore wabonaga amafaranga 40,000 yo kwishyurira umukobwa buri kwezi rega buriya nubwo nayo ntara b'umugabo burya umugabo afite inshingano nyinshi kandi agomba kuzikora ayo mafaranga kuyabona no gukora iyo bwabaga kuyabona si ubukire ahubwo no kwitanga ukavuga ati nitangira umukunzi wanjye ntazaseba cyangwa na wagaseba ukigomwa bimwe kugira ngo abone ibindi kugira ngo abone ibindi ya niko kugira nyine ukitanga
Hanyuma rundi wanditse ati mbega ati umuhungu rwose ati ugira urukundo atazanyikundira. Yeah. Nago tu wabasha kureba mu mutima y'umuntu y'abantu cyangwa y'umuntu ubwongo nawe Imana ishobora gu Imana ikora ibyayo. Eh ariko bivuze ngo nkuko nabivuze kare nubwo yanteye intuza ndacyari mutoya reka mbanze nitekerezeho nkuko nabivuze nzongera nkunde nkeneye umuryango kandi nkeneye umuryango mwiza. Wenda umwana no kubana ukajya ukubitirwa ubwo mu rugo rwawe. Yewe we uri ahubwo akubita nimbaburi shyushye giye uko nabibonye. Nimbaburi shyushye ayo kubita. Uko nabibonye. Ni wa muntu ushaka kuvuga akantu nimbaburi iri kuziko cyangwa amazi yaritse amazi agahita ateroka kumenaho. Ariko se ubundi muzi wasanzwe rusanzwe muzi uko ari kuri yateye. Nyine ni kwa kwisha ni kwa kundi wenda navuga ngo hari ukuntu ubone inzoka ukabona iri kugenda mu ntuzo ukabona irashaje. Ariko ikava nkaya yagera hari ukabona yatagishashe cyayo iri yuburuye ukabona yongeye iba izanira indi bara cyangwa uruvu byo rugeze ahantu ruhindura ibara rugahita rusanaho no kunyisha ama yaranyishe mu buriye nta munsi wari mwese mwe mwagashuka na byibize na bwo ngo bikomere mutongane bibe bibi njewe nageragezaga kuri buri kimwe mbwiye nkagerageza kumu umwanya nkamwumva icyansabye nkakoresha iyo bwabaga ibishoboka byose kugira ngo nkimuhe kugira ngo yishime. Nta mwanya wo kugira ngo ababare namuhaga cyangwa najya ngo abone nakoraga ikintu cyose cyamushimisha. Hanyuma tugana ku musozo gira icyo ubwira abakobwa bibari hanze hano. Njyewe icyo nabwira abakobwa ni ukuvugisha ukuri. Nimba ukunze umuhungu cyangwa akubwiye ko agukunda ukamubwiza ukuri. Hari igihe umukurikiye amafaranga ako amafaranga ari gihe uyagira uyabonamo ingaruka ubi ugenda bigeze irica niko nge navuga bigeze irica ushobora kuvuga ati reka nabonye afite amafaranga reka mutesha igihe reka mutesha umuntu ariko bikazakugiraho ingaruka nawe. Hanyuma gira nindi nama wabwira abahungu cyangwa se cyo wabwira abahungu bari hanze. Cyo nabwira abahungu bagenzi banje nababwira ati mushishoze mu rukundo nimuzahubuke wenda amabere icyitegererezo nubwo nanjye ntari imbizi ntarebaga mutima we kirana icyo gihe nyine ngo anyigaragarize. Ariko icyo nabwira abahungu bagenzi banjye mugende gake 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 ubanze mumenye abo mukundana. Mwitonde nyine mu bitonde nta bintu byo guhubuka birababaje cyane ndumva mfite agahinda nyine nakundi nyine. Amarira y'umugabo atemba ajya mu nda nk'ubu nagasutse amarira imbere ya kamera ariko amarira y'umugabo atemba ajya mu nda kandi icyo bisobanuye umugabo nyine aba ari umugabo. Ariko mu rugendo wageze uraryamurarira koko umva ndeka nkubwire nta nubwo nigeze nsinzira ko sinari kubona ibitotsi birumvikana byarambabaje bitekerezaho umwanya yantesheje igihe cyose amajoro yose y'amagango ararwaye nkaba ndabyutse ndagiye fashe taxi voiture nimba ari amafaranga yo gukoresha ikindi kintu nkayategesha taxi voiture ngo ngiye kureba fani ngo ngiye kumujyana kwa muganga birambabaza cyane. Biteye agahinda ndetse ni n'ikibazo abakobwa muri hanze hano wenda ntago ari bose nkuko nabonye muri comment ariko rwose mujye mugerageza mubwize abahungu kuri yewe mwibere n'inshuti kuko ni umuntu ushobora kugufasha ari inshuti yawe bisanzwe atari uko mukundana wamubwije ukuri. Rero bajye baba open kubwira ati burya nubwo ibingibi bikora twibera abavandimwe tureke mu kujya mu by'urukundo gutesha umwanya ni n'ikintu ndetse kibabaje cyane. Kuri bagukura hese kora iki ntago ari bo nyine bamwe gatukisha bose hari abazima bakiriho ariko kugira ngo uzamenye umuzima nabyo biragoranye. Yes biragoranye kabisa kireka nkureke rwose ariko ukomeze wihangane kandi byiza biri imbere nkubwira ngo wakoze cyane pe. Yes murakoze namwe.